Ah, sote. Sha, sha, nsigaye muca ku rugo gutyo mwana. Oya, tuba turi bize man, tujye mu waje ryari? Warurara ubundi. Ariko gutari inanga. Ndekera harasa. Byacagamo ariko. Aya, uraza ukaraceceka, ntunavuge. Umusirika. Bigeze. Sawa. Ukuntu usigaye uvuga. Wabonye ukuntu yabaye umusore? Mbona mwabaye abasore ndagira. Munyagwa ariko. Yabaye umusore. Sha, kuri ako gatebe mwatwicaye. Atakomeye. Nkayanjye. Akazi gikora uryoshye mwana. Kazi kabaye bye mwana. Ubwo se tutaza neza. Babare mbwire hano hantu hari undi ugiye gusohokamo utari wowe wenyine. Sha, mwakicaye tukaganiraho mwana. Ubwo nta nubwo mwari mumwumbuye se. Yewe ko nari makumbuye. Rero ubwo wabona wenda ibyo mvuze ari byo biri bube. Komanga aza Yagize ati. Aza dusuhuza ahubwo. Ngiye kuza buriya si ubwo sarimo. Sha, ahubwo se mwana. Mbabonye mbakeneye, ahubwo nari nagiye gushaka nimero zawe ngo mbavugishe mwana. Bakorinze mwana ko amatelefone. Naraye nje nijoro mwana, ariko hari ikintu nashaka kubabwira. Naje nuko naje bwije, tuba twajya ahantu tukakivugira ahandi hantu hatari aha, ariko nangaha umuntu yakivuga. Watubwira nawe ko dufite umwanya se. Ikintu kiriho mpamvu urabona naje n'igitaraganya, niyo mpamvu ushobora gusanga ntarigeze mbavugisha abana. Ikintu kiriho rero, impamvu naje nyine bitunguranye, ibyo akazi nabonye karansaba umugore, ni ku mpamvu z'akazi na Ukansetse bro. Akazi kagusaba umugore. Man, hanze ntabwo ari nko mu Rwanda umuntu apfa kuza Oya se. ugasanga wenda bakugize nka mudugudu nta mugore. Mwana mwize kandi seri, ahubwo noneho reka tuve mu guseka mwana, wenda kibazo. Tuzagarura ibintu bya kera, ariko nyine nkeneye umugore kandi urabizi ikintu ashaka ko mungiraho inama, wa mukobwa twari dukundanye nyine, Liliane. Liliane muracyari kumwe? Imyaka ibaye myinshi nyine, wenda usibye ko tudaherukana, buriya turacyari kumwe, ari permanent. Ahubwo nyine ikintu nashakaga, nshaka ubukwe vuba byihuse, ahubwo Naho mu gihe kingana iki? kitarenze nk'ukwezi. Ubukwe bwawe nande na Liliane? Waramupopoje se, yarabikwemerera? Ntabwo ibyo ndabikora uko duhuye. Ibi mbabwiye mbikoze none, nta kintu, nta n'undi muntu ubizi. Gusa ibyo ngibyo byanakunda, dore uvuye hanze, ibiceri uracyabifite, ufite amafaranga, wahita upanga ntacyo, tukamutungura, ukamuterera n'ivi, tukareba ikivamo nyine tu. Ahubwo nungutse igitekerezo. Icyo gitekerezo? Mureke duhamagare Esther. Yego. Ndabizi niyo nshuti ye ya hafi. Njyewe bajyaga bakunda kuzana kundeba, yumva ukuntu inshuti yawe nawe ni inshuti yawe, buriya nawe ni inshuti yanjye bisanzwe nyine, biri aho bitari birebire ariko nyine. Nubwo tubyegereza Ariko mwaze umutima. tukamuhamagara akaza. Oya, muhamagaye kuri phone, ufite namba ye? Nimero ndayifite. Muvugishe vuba vuba. Wamuvugisha cyangwa ukayiduha tukamuvugisha, agahita aza akanadufasha. Ubu urabona niba akazi byago bigusaba kuba ufite umugore. Reka muhamagare mwana. Yamuhamagaje. Uriya Bera uri hafi hano se? None se wansanze hano mu rugo ko nicara no ku rubaraza nkakubwira mwana? Ay, naraye nje bana, ntacyo vuba ibindi turabivugana hashyitse, nta kibazo. Kumbe wari uri kumwe n'aba bajama. Ah, suhuza neza abantu. Ntukasuhuze nyikize. Weza. Meze neza. None se ko waramamagaye nkubagaho, byagenze bite? Icara, nta kibazo, ariko nta mpamvu wabirukaga se? Binje nzamutse niruka nyine kuko hari mfite abashyitsi mu rugo. Ahubwo mbwira ibyo nshakira. Hari ikintu nyine, ikintu nari nshakira, nshaka guporopoza Liliane. Iriya ni inshuti wanjye se? Wabimberamo se? Abizi murumvikana, numvisha nta wundi muntu nahamagara. Ntabwo ibyo byoroshye. Ikibazo rwose namukuzanira. Bisa bitarenze kuwa gatatu njye ndabishaka. Kuwa gatatu? Ese iminsi 2 igiye gucamo. Nta kibazo nyine, nanjye narimo kwihuta. Mfite abashyitsi. Ariko si ukuri, ubu turabona twebwe kandi. Mani, ibyo Ntabwo kiganiriza. Genda basi se. Ubona ko ukiri umukobwa. Ntabyo kuvuga. Genda umutere inzoga turebe. Hari ibindi nzabigukorera. Abe izindi gahunda turaza kuzipanga kuri telefone mwana. Ni kwa kangahe? Kwa gatatu? Mwana, mureke gushaka Turimo umukobwa. gutinda, banza uzane icyo kunywa ubundi njye ngupangire mani, tumenye uburyo. Hazaba hashyushye ariko. Nyumva, reka duse reka nimwe bakapo mfite hano. Ibiceri ntibihari se? Hari ikibazo gihari? Ane nawe ni ufite Twaba tunadekora, urumva gahunda zo gutera ivi bizajya kugera kuwa gatatu byatujabiriza. Twafata icyumba cyangwa muri salo, ukirinda kuhagera tukaba tuhagera. Reka dukorere muri Bakora salo. neza. Hanyuma nyine kugira ngo uwo munsi uzagere Dukoresheje byose restaurant rero. Gahunda si yose, reka tuze gukoresha tuzakoresha. Ibyo bintu byatanje ntabwo Ariko twaguterana ikintu mu cyose, bezi. ikintu cy'icyaka. Hey, sexy lady, shake your boom boom bam. Show me what you. Hey, sexy lady, shake your boom boom. Hey, sexy lady, shake your boom boom bam. Hey, sexy lady, shake your boom boom bam. Bamani, nubwo twudora iruhande, umufuka ntidushirirwa, ibiceri twe turafite. Muhaguruke tujye akazi kiwe, muhaguruke tujye akazi karahari. Rero gukora, haguruka. Reka byinshi bisa. Shake your body, dance it, dance it. Reka musubize. Shake your body. You know what time it is, Broski. It's your boy Guns. Dedicated to all the sexy ladies in the house. Shake your body. Okay, ubundi mwaramutse tukabyina mbere. Akazi kiwe. Gabanya, gabanya. Shake your Gabanya, gabanya, gabanya volume. Rero murabizi ko umuhungu wacu agiye gukorana ibintu bikomeye, turagira ngo abantu bose bari hano turabakira hano ni mu rugo, ikaze iwacu. Turasaba abantu bari gutunganya ibikorwa mo imbere mo hariya bihutisha ibintu hakiri kare, kuko turagira ngo gahunda zacu zikorwe ku murongo neza kandi cyane twabikunze, kugira ngo murabona ko ibintu ari byiza cyane. Ibintu birashimishije, abataka bari gutaka, abakora imigenzo yacu, abantu bari aho ngaho mu inyuma ntibagire vuba vuba, twakire abashyitsi bacu badusanga ni hano hantu. Turabona ibintu biri kuza neza rwose. Ibiceri twe turafite, ayi mbitegura sigina gasashobora irida turabyina fo twinjira. DJ, gabanya, gabanya, noneho turagira ngo abantu twe twahagurukanye turimo turarya akazi gahoro gahoro, twicare tubakire, muryoherwe, muryoherwe ibintu biri. DJ, zamura akazi mu gihe barimo turimo turakira abantu. Shake your boom boom bam. Hey, sexy lady, shake your boom boom bam. Hey, sexy lady, shake your boom boom bam. I'm on the door, show me what you got. Ese bro, Umutatsi yagasha aho urukura narongoye, ararongoye, ararongoye. Hey, sexy lady, shake Narongoye. Yabishoye. Narongoye na eh. Shake your body. Turebe uko bimeze. Rwose ibi birori biraryoshye. Eh, no, bamubonye, ararongoye, ararongoye. Babwire bazi. Reka twese uko tuba turi hano twabasuza abantu kuko tugomba guha abantu Sorry, baby, my young. Ubundi hasi ibibazo mu bindi nawe bamwari nuko twutora iruhande kandi dushirirwa ibiceri twe turafite sigina gasashomura nigigita turabyina twinjira turi ku bantu bacu abana nabo bari mu ibyo mico tifata nabyo turabyina dance. Dance, dance, shake your body. You know what time it is, bro. See. Bageze hafi aha ngaha bana. Baje, baje bana, nyine abategura tugere. Ubwo reka twicare neza. Ok, noneho mutuze, ubwo murumva ko ibi. Itangazo ritambutse baraje, ubwo tugiye gutegereza kandi muryoherwe ku bw'ikinyobwa twabahaye. Abera! Mwaramutse tukabyina mwibuke. Abe biteze. Umeze fresh. Ah, Abera ko yabaye igikumira. Ya. Ah, rero. Igikumira cyahe. Umeze neza. Show me what you got. It's your boy Gomes. I'm on the go. Show me what you got. Hey, sexy red. Yeah, shake your boom boom bam. Hey, sexy red. Yeah, man. Shake your boom boom bam. Baracyabona kera. Shake your boom boom bam. It's a Friday, bad for me. It's a broad day on this road. She has no way, man, to me. Ibisa ni ibiki? Say yes, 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 say yes. Say yes, say yes, say yes, say yes. Ndetse kuba dukundana bivuze yuko wampropose utaranabimbwiyeho. Ese ntabwo mukundana? Nayo ndi bwambare. Shaka undi muntu yambika, ntabwo ngewe wanyambika impeta. Sure, nanjye ikintu sure. twigeze tubiganiraho. Iyo mpeta nayo ndi bwambare. Ntabwo wapanga kumporopoza. Kuba dukundana, yego turakundana pe, ndanagukunda. Ndeka aho twakundaniye nawe ntabwo uhazi, ntabwo wigeze ubinganirizaho. Kandi urabona nibwo ngisoza amashuri, nta n'ikintu nari nagira nyine nari nigezaho ubwanjye, none gushaka ngo tubane. Ko mbona mwese mukuze. Nayo ndi bwambare. Ndabona babishyushyemo, bari wowe utego bayikwambika. Mbabarira nyine. Mwese ko mbona washyushye, nayo ndi bwambare, nayo ntambara. Ibyo ni ibiki? Nayo ndi bwambare iyo meza. None se ntabwo mwakundana? Ndabona uyu yashyushye, bari Oya, ntabwo mwakundana. Ntabwo mwakundana. Nayo nambara. Abe washyushye, tega bayikwambike. Oya, Si byo chéri wanjye? Ni chéri wanjye njyewe. Ni chéri wanjye, ariko ntabwo wigeze abinganiriza, ntabwo wigeze anganiriza ko tugiye kubana. Turi inshuti yego, ariko ibi ngibi twabishwanyira. Ntabwo ndi buyambare ntabishaka, nk'iyo wabintera mushinya. Waretse kumukoza isoni. Nayo nambara. Oya rwose. Gereza n'umukobwa wawe. Say yes. No. Say yes. No, nayo nambara. Say yes sivuyemo say no. Cyangwa aratubeshye ntabwo ari byo. Wasanga Jean Marie yaratubeshye. Mwakundanye cyangwa n'umuntu? Ese Jean Marie si watubwiye yuko uyu nguyu ari umukobwa? N'abana ni ikihe? Kuko uze nawe ukaba wakuze, waretse gusebya umusore nk'uyu. Iki ni cyo gihe, iki ni cyo gihe rwose. Ndacyakeneye kurya ubuzima, ntabwo umukobwa wese ukabona ntabwo ushaka. None se ubwo Erega haguruka utarinda unavunika ayo mavi ngo urapfukamye nawe. Zahu, cyane. Wakisohokera. Nayo nakambara. Emga, say yes. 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 Wigize gaze. Say yes. Say yes. Say yes. Say yes. Yayanze yambaye. Ariko bari baradukijije. Dufite abakobwa. Koko inshuti yanjye magara urayambaye. Burya inshuti y'umuntu ni umutima we. Urifata wambaye impeta nanze Ya. cyangwa mwanancaga n'inyuma nabizi. Ayo ni amata kirango yari. Utuze. Wabigenza ute ku buryo wayambaye? Wigize syori. Ubonye yuko bishoboka. Inkweto ibonye iyanyu. Mutuze mbabwire impamvu Inshuti zari iza kera kubwabaka. Nta giti kizabura inyoni reka. Ariko reba ukuntu baberanye sha. Mutuze mbabwire impamvu nkoze ibi ngibi. Wenda bamwe bo babizimo gake gusa, ko ntabwo gahunda yarabera yari ya, ntabwo ndongera kuvuga ngo yari chéri wanjye, yari uriya mukobwa ndeba hariya. Yego. Ya, ikibazo kiriho, hari mfite njyewe maze igihe hanze. Bansabye ko nza mu Rwanda nkabanza nkashaka umugore, nkasezerana, nkabona nkajya gukomeza akazi nakoraga, ko ntabwo wafata akazi urajya uhembwa wenda hejuru ya miliyoni 2 ngo gushaka umugore bikunanire. Ntabwo ari. Uyu yari inshuti ye, ariko nanjye yari inshuti yanjye kubera ko yari inshuti yanjye. N'ubundi ubwo wamukundaga. It's okay, nta kibazo kuko saa izi ngizi Ubu filime yarangiye n'ubundi. Ngo wari chéri wawe. Wowe wavuyemo birenze. Saa izi ngizi namukunda. Nabaza akabazo. Nabaza akabazo. Kabaze, nta kibazo. Kumenya hanze ni he? Ni hano Uganda, ntabwo twebwe ubwo ngubwo. Uratubwira igihugu. Hanze y'iyi gihugu ni hanze y'inzu. Hanze. Uradusobanura neza muri make, muri rusange. Hanze mvuga ni mu kindi gihugu atari mu Rwanda. Amerika, Uburusiya. Ya, Yesu ati wabimenye. Ni muri Amerika. Byiza cyane. Yari scam, wanyambika yari scam, ntabwo prankingaga pe. Oya, have. Have rwose. Utatubuza inzu. Uzamuke uze. Umva se. Ntabwo prankingaga, baby, please. Byarangiye, byarangiye rwose. Ntabwo wansiga. Mwaje mugasohora umukobwa. Ariko Mutware. Musohore umukobwa. Yewe guteza Mujyane. Imana yafatanije ntagomba kugitandukanya. Musemerani yaratubujije inzoga. Yewe, yarayitubujije, abuze gato, abuze gato rwose. Uri umugabo rwose, komereza aho ngaho rwose, ndagushyigikiye cyane. Ndabashyigikiye cyane rwose, umva, ndabashyigikiye, ukomereza aho ngaho rwose. Umva se. Umva, hari ikintu kigaragara aha ngaha kitari cyiza, twese tutari twiteze. Ariko ndagira ngo mbwire abakobwa, nabonye hano hari abakobwa, hari n'abasore, mwese ya nta kindi kibazo kirimo, ariko mujye muganira bya prank. We n'ubu ngubu bigeze nyuma y'isasa se cyangwa ubugabo utisiraho byaba ubwo, ariko njya ngaha nemera nkaba imbwa, ntabwo biriya nabikora, ntabwo najya kwisuraho ibintu nkorera aha ngaha mu maso yanyu mwese muhari. Nta mugabo wisubira ku ijambo. Man, hariya arankosoreje cyane, ariko mubwire n'abandi bakobwa bose batekereza bakundana bakaguma bakabe, man, nese nkimuhobera ngaha ntabwo ambwiye ngo arankunda? Man, ese baby, uracyankunda? Ndacyakunda chéri. Ati ndacyakunda. N'umutima mwiza windukira agasanga namutera ibintu ngo nanamwubashye bene kariya kageni karenze agakora biriya gusa ko ngenda bwe n'abandi Esther, Esther, wakoze cyane kwemera kumbera umufasha. Cyane rwose. Sibyo? Uko bimeze pe. Kuri twe abazi ko abahungu tutari sérieux. Ubu ngubu twashize ubwenge rwose. Inama twarayikoze. Barayikoze, tumaze ukwezi dukora iyo nama. Ah, mutuze twumvikaneho. Baby, nta kantu wababwira se? Songeye ikintu nababwira nyine, ndishimye, usibye ko nyine nari bubane neza n'umuvandimwe. Oya, ibyo nta Ibyo ntacyo bitwaye rwose. Nawe ibyo ngibyo rwose. Ikongera ahubwo. Niba utera ikibazo, ibyo byihorere. Bana yanjye. Ibyo byihorere ahubwo we. Ariko nyine ikintu nabwira abakobwa mwese muri hano, ntimukajye mubeshya abahungu nyine ngo Yego, baha inama, bagira inama. Cyangwa se ngo wumve ko ugiye kumuprankinga nk'uko mugenzi wanjye yabivuze, ntabwo aba ari byiza nyine. Usiga amahirwe undi ayasanga, ubwo nanjye. Sha, ikintu kigezweho, mukomeze murye, mumwe, muryoherwe, kuko yari azi ko agiye gusiga mbabaye, ahubwo ndishimye mu mutima. Wabonye ko nshatse umugore se? Muze turayasigaye inyuma. Nifatire fanta shani imwe. Kumbe ni uko ibirimo.